Kirenga Safina umeze neza? Meze neza cyane. Duhagaze imbere y'ibikombe bitatu harimo televiziyo ibikombe bibiri tubwire kuri byo. Ibikombe bibiri igikombe kimwe ni best film y'umwaka ariyo Shady Commitment. Nakinnyemo nyirayo nyiri film ntagari naha. Ni njyewe waruhari kuko ari mu mahanga nagari mu Rwanda. Niyo mpamvu nayakire kuko nakinnye muri principal. Yego. Hanyuma ikindi ni best actress. Best actress ari we njyewe. Tuganire gato kuri ino film Shady Commitment wakinnyemo. Ni film ivuga kuki? Ni film ivuga ku mbaraga z'igitsina gore. Abari umudamu ufite umugabo wananiranye ujya mu bikorwa bibi mu burara n'ibindi afite inshuti mbi. Hanyuma uwo mudamu akoresha imbaraga afite zo kuba yigisha umuziki abarumwara mu muziki ariwe njye wenyine. Hanyuma agakoresha imbaraga afite z'akazi ke n'ubushobozi afite akavana wa mugabo mu bibi akamugira umuntu mwiza. Ni filimi iri ku isoko yamaze nk'igihe kingana iki nibura itunganywa? Yamaze hafi kuyikora shooting yayo ishobora kuba yaramaze nk'amezi nk'abiri ko twatangiye mu kwa 11 irangira mu kwa 10 irangira ahubwo mu kwa mbere kuko ndabyibuka hagiyemo Noel na Bonane turaruhuka dukomeza mu kwa mbere nibwo yarangiye. Uyu munsi noneho wabonekanye na Best Actress of the Year ni igihembo cy'umukinnyikazi mwiza w'umwaka uriyumvute? Umva ndanezerewe aka kanya ntabwo nabasha gusobanura ibyiyumviro byanjye cyane kuko mbese umunezero wamutse wije wica naba ntakiriho. Ubwo mbese muri make umunezero wica ntabwo naba nkiriho. Impamvu ni uko iki gikombe n'ubundi ninjye wari ugifite 2017 ninjye wari Best Actress of the Year. Rero kuri iyi nshuro ntabwo nabitekerezaga cyane ko nari nomine mu bantu ba international. Mwabibonye ko naje muri international iyi filimi niho yari nomine. Narebaga abantu duhanganye nkabona abantu barimo mwumva sinzi amafilimi bakinnye si ntabwo nta kizere nari mfite. Ariko numvaga uwagifata uwo ari wese ni ukuri nta kibazo. Ariko natunguwe kubona ari njye urumva ni umunezero ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi mbese n'imbaraga ngize zindi. Urikurikiranyije ku nshuro ya kabiri uri kubona ubikesha iki n'abafana? Ni ukuntu urimo urakira mu mafilimi uri gutuma koko ku nshuro ya kabiri wongeye guhabwa kino gihembo? Iyi nshuro ikintu mbikesha ndabikesha ntabwo ari abafana kuko iki gikombe ntabwo ari icy'abafana ni icy'abajaji ariko abantu bikesha cyane cyane ni ba nyiri iyi filimi fast kuko iyo bataza gukorera inaha iyi filimi sinari kuba kugira. Ikindi cya kabiri ndabikesha kwitinyuka. Impamvu mvuze kwitinyuka hari abakinnyi bo mu Rwanda cyane cyane abastari batajya bajya mu makasitingi barahari benshi kubera ko yamaze gustara kubera ko bamuzi kubera ko ngenda kina baranzi haza nk'umuntu aje gukora filimi yashyiraho itangazo rya castingi bose bakagije. Rero naritinyutse mbonye itangazo rya castingi njya muri castingi yabaye iminsi itanu ahere kuwa mbere kugeza kuwa gatanu bari gushakamo umukobwa witwa Lydia ariwe njyewe. Ariko wagiyeyo iminsi itanu? Ni ukuvuga ngo bahere kuwa mbere kugeza kuwa gatanu ariko njye nagiye ari nko kuwa kabiri final. Ariko castingi yari ipanzwe iminsi itanu uko biri kose niko bari kuyikora. Final muri iyo minsi itanu yose nsanga ni njyewe bafashe nka Lydia. Kuwa kabiri se wari watashye kuko wumva ko watsinze? Oya ntago okay bambaye ibyo nkora ndabikora nkuko bisanzwe ariko ntago nigeze menya cyane ko yari umuntu atari umunyarwanda yari umuntu utatumenyereye twaragizaga tugakina akaduha ibyo dukora twamara kubikora tukigendera. Ntabwo nigeze ntekereza ko bankastinga muri iyi filimi kuko hari haje abantu benshi cyane benshi bishoboka. Numvaga nyine nene nashitse n'intege ndabyibuka hari umushuti wanjye wampushinze hari yitwa Janvier Mutiganda ni wahoze wandika Seburikoko na Estimate yarambwiye ko uwa mbere castingi yarambwiye ngo ugomba kujya muri castingi ndavuga ntabwo nayijyamo. Arambwira ujya witinyuka music teacher uyu muntu ni wowe kubera ko hari harimo akantu kanditse ngo music teacher ni umwarimu wa muzika naritinya ko njye ntabwo nzi kuririmba nditinya umunsi wa mbere sinajya muri castingi. Arongera arahamagara mu gitondo arambwira ngo ujye muri ra castingi mu by'ukuri nanahana ahuriye n'iyi filimi gusa yarebye castingi aravuga ati uyu muntu ni wowe bashaka. Hanyuma n'ubundi nagiyeyo kuberaho
nagiye ko ndavuga okay kuba ni umuntu nsangwe dukorana cyane aranyizera umuntu ambonye imbaraga kugenda muri casting ngaruka nacyo bitwaye nta cost ndagenda ndakina mbona ibintu ntago mu byukuri nakoze ibyo ngomba gukora ndigenda hanyuma nyuma nk'icyumweru ngo baramamagaye kare ngiye bafashwa n'arindi naranezerewe cyane kuko numvaga nifuza nibura gukina muri film iri international kugeza isaha nabigezeho nayikinnyemo dore mbonye na award bano ngiye televiziyo yarutura ni televiziyo ukesha iki ndayikesha director wanjye kuko iyi film mu byukuri iyi film nagizwe na director cyane okay n'umukinnyi kugira ngo bangastinge no kuba ari babonye ko nabishobora ako kwa dufite director mwiza naho ngaho bavuga ngo music teacher naracuranze ndigisha umuziki kandi ndi umuntu zirisuze forme kukijyanye no muziki icyo gihe rero nokubaha director nokumva director nokuha director kuba agufitemo n'ikizira kuko yarabimbiye yarambwiye ati ndabibona uzabishobora kuwe courage no kuvuga ko umukinnyi mwiza muri filimi yagombaga no guhabwa television yes ndayifite turashyira ku isoko noya iyi ni gift impano ntawe upfa kuyigurisha cyangwa kugira ahubwo nazagurisha indi cyangwa nkayishyira nanshira no kwishyira no muri shambure yanjye uhagaze tubungo mu rukundo iminsi ishize warumaze n'amakomeza bite umwaka turanywa inzoga byo bintu mwihaye Oya urumwe star abantu barabizi byose barabibaza tese nyuma wenda y'umwaka ushize uyu munsi ahagaze tuye mu rukundo magaze neza nta kibazo rwose mbirimo neza yivuze ngo ahagaze neza mu rukundo ushatse kuvuga ntabwo ni nubwo ibyo mwabwaga ngo umwaka ushize ntabwo nagaruka isukwa ko nabwo ntari mfite umukunzi nabwo nari mufite ariko si ngombwa ko ujya ku karubanda buri munsi ngo uvuge iby'umukunzi wawe cyane ko atari umustari nawe ngiye kumuhahiti nambabariye abaretse igihe cyahita iki ntabwo kiragera kuko ntabwo ariko arahari mu biganiro mugirana se ubona uno mwaka ashobora kuduha amasaka akamukunda kunywa ntabwo mbizi nabamuvugiye n'ibintu atantumye hari ibiganiro mugira no muri babiri wowe n'umuntu nyine n'umukunzi wawe atari ngombwa kubisohoka biba biri privé kuri mwe rero numva atari byiza kugira icyo mvuga kuri icyo ngicyo ariko ndi umunyarwandakazi nabanye n'abantu benshi ntabwo icyo kintu nagikora ngo nimukimenye nzakikubwira umunsi namukweretse invitation isohotse mbabarira kabisa kirengura koze cyane waretse kumbaza ibyo urakoze cyane nawe the best actress of the year is Kirenga Safina from Sunday Commitment abasi benshi cyane Kirenga Safina Best actress of the year for a film is Jinyomu Yitwa, Shady Commitment. Abakoze mu matsinda bazemere kugira ngo bakire iki gihembo.